Komeza amaboko yanjye yoye gutentebuka, amavi yanjye Mana uyarinde gutitira. Ibirenge byanjye bihagaze ku manga, mu mutwe wanjye hari urusaku rw'ibibwirizwa. Bose baca intege ngo namaze kuyoba, igitangaje nkoresha handitswe ngo ayigabane nyure Mana. Ariko mfite ibanga ku mutima n'isezerano nasigiwe n'umuyobozi waho twerekeza. Abagenzi kabone n'ubwo twababazwa, nimuhumure ntiduteze kuyoba, utuyoboye yizewe ntituzayoba. Twatangiye urugendo twese tubyumva kimwe, ahatambika n'ahamanuka tugahugurana, amazi n'umutsima bidukomeza mu rugendo, twarabisangiraga tukarushaho gukumbura mu ijuru. None tugeze ku gasozi gaterera kananyerera, ikinyabiziga gitangiye kuyumbayumba. Muyobozi subiza amaso inyuma urebe babagenzi, Satani yabasabye igabanijemo imigabane. Komeza Mana, komeza Data, kandi amavi yanjye Mana uyarinde gutitira. Ibirenge byanjye bihagaze ku manga, mu mutwe wanjye hari urusaku rw'ibibwirizwa. Bose baca intege ngo namaze kuyoba, igitangaje nkoresha handitswe ngo ayigabane nyure Mana. Ariko mfite ibanga ku mutima n'isezerano nasigiwe n'umuyobozi waho twerekeza. Abagenzi kabone n'ubwo twababazwa, nimuhumure ntiduteze kuyoba, utuyoboye yizewe ntituzayoba. Ab'umugabane wa mbere baciye mu madirishya, bakingura inzugi barasohoka. Bati twasomye ibihamya, iyi niyo Babuloni, iki ni igihe cyo gukiza amagara. Ab'umugabane wa mbere baciye mu madirishya, bakingura inzugi barasohoka. Bati twasomye ibihamya, iyi niyo Babuloni, iki ni igihe cyo gukiza amagara. Ab'umugabane wa kabiri barasinziriye, bati twe ntiduteze gusohoka. Barashyushya intebe ntiwababaza aho tugeze, ngo nibwo buryo bubahesha amahoro. Ab'umugabane wa kabiri barasinziriye, bati twe ntiduteze gusohoka. Barashyushya intebe ntiwababaza aho tugeze, ngo nibwo buryo bubahesha amahoro. Ab'umugabane wa gatatu bakanuye nta gatotsi, bati hanze nta cyiza kihaba. Bati twapfa twakira twe ntiduteze kurivamo, bahanze amaso Yesu we muyobozi. Ab'umugabane wa gatatu bakanuye nta gatotsi, bati hanze nta cyiza kihaba. Bati twapfa twakira twe ntiduteze kurivamo, bahanze amaso Yesu we muyobozi. Komeza Mana, komeza amaboko yanjye yoye gutentebuka, kandi amavi yanjye Mana uyarinde gutitira. Ibirenge byanjye bihagaze ku manga, mu mutwe wanjye hari mu rusaku rw'ibibwirizwa. Bose baca intege ngo namaze kuyoba, igitangaje. Handitswe ngo ayigabane nyuremana, ariko mfite ibanga ku mutima n'isezerano nasigiwe n'umuyobozi waho twerekeza. Abagenzi kabone nubwo twababazwa, nimuhumure ntiduteze kuyoba, utuyoboye arizewe ntituzayoba.